Bayo bozi, bijyo kuchachu, munze gonguru, zacho, marihano, abakuru b'ingabo, n'izindi nzego, z'umutekano, harabagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'inshuti z'u Rwanda ba ofisiye murangije amahugurwa ababyeyi banyu bari hano n'inshuti zanyu banyacyubahiro mwese abanyarwanda muri hano nishimiye kuba ndi hamwe namwe muri uyu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda ku mugaragaro mu rwego rwa ofisiye aba barangije amahugurwa ndagira ngo kandi nshimire aba ofisiye bashya kuba barahisemo gukorera igihugu cyabo cy'u Rwanda mu ngabo z'igihugu no kuba barangije amasomo yabo neza ndashimira cyane n'abarimu babigishije mu bumenyi butandukanye ndagira ngo nanone nshimire ibihugu by'inshuti byafashije mu kwigisha abandi bafisiye nabo bamaze kurahira barahirira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye ababyeyi namwe ndabashimira cyane kuba mwarashyigikiye mukanashishikariza abana banyu guhitamo uyu mwuga aba ba ofisiye bamaze umwaka urenga hano mu masomo y'imyitozo n'imyitozo bitoroshye bahavanye ubumenyi n'ubushobozi butandukanye bageze kuri intambwe kubera ko babyitwayemo neza bagaragaza imbaraga ubuhanga n'imyitwarire myiza bikaba ari byo bibahesheje kurangiza aya masomo neza kuri aba ofisiye bashya sinshidikanya ko ubu mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo umwuga muzuze neza inshingano zanyu zo kurinda ubusugire umutekano n'iterambere by'igihugu cyane cyane n'abagituye imwe mu nshingano nkuru z'ubuyobozi bw'igihugu n'ingabo z'u Rwanda
nukubaka no kurinda iby'igihugu kimaze kugeraho aho bitandukanira n'inyumvira imwe hamwe na hamwe arabibwira ko umwuga w'ingabo ari ukurwanya intambara gusa ntabwo ari byo intambara abantu bayirwana iyo byabaye ngombwa iyo ari ngombwa iyo hari impamvu iyo mpamvu ifite uko isobanuka cyane cyane intambara zirwanywa uko twe tubyumva nk'u Rwanda niyo umuntu akubujije amahoro mu byawe kandi ndetse akagushotora aganisha muri iyo nzira y'intambara cyangwa se akoresha intambara muri ibyo byose yo kubuza uburenganzira kubuza amahoro kukubuza iterambere cyangwa no gusenya ibyo maze kubaka dufite n'amateka twebwe yihariye amateka yabuzemo ayo mahoro mvuga akavamo gutakaza abanyarwanda benshi nubwo byinshi byakozwe n'abanyarwanda ubwabo hari n'ababishyigikira n'ababihembera biturutse hanze y'u Rwanda ndetse akaba no gushyigikira inzira y'intambara yazanwa cyangwa izanwa ku Rwanda muri iyo nzira iyo ntambara nabo abo hanze bayifashije sindi bubitindeho cyane rero intambara u Rwanda rwarwana ntabwo ari intambara u Rwanda ruba rwashoje ingabo z'igihugu cyacu uwo mwuga ntabwo ari gushoza intambara ntabwo ari umwuga wo gushotorana ntabwo ari cyo twubakira uwo mwuga umwuga kandi nshimira mwese abarangije izi nyigisho n'amahugurwa nshimira n'ababyeyi banyu babashishikarije kugira ngo mujye muri uwo mwuga nuko iyo nshingano nuko uwo mwuga ukwiriye kuba wumvikana ko ari ukwirinda ko
arukurinda igihugu ndetse kwarukurinda igihugu ibishobora kuba byatwara n'ubuzima bwawe nk'umunyarwanda utaragiye no muri umwuga abenshi twabuze twatakaje ntabwo ntaho bari bahuriye n'uyu mwuga mvuga wo kwirinda cyangwa kurinda igihugu ndabivugira kugira ngo abantu banawutinyuke kurusha uko bawutinyuka uwo mwuga ntabwo urengera igihugu gusa cyangwa iyo bivuze kurengera igihugu biba bivuze no kukurengera wowe ubwawe biguhaye uburyo wirinda ukarinda n'abandi naho ubundi kutawujyamo kutawutinyuka ntibyakubuza gutakaza ubuzima hari uburyo bwinshi abantu batakaza ubuzima ariko kuba watakaza ubuzima uri muri uyu mwuga ni ishema ni ishema rikurinda rikarinda abawe rikarinda abanyarwanda bose n'abandi batuye icyo gihugu cyacu maze ngo ntibizabe nk'ibyo ejo bundi navugaga ntabwo dushaka kuzongera kubibona ntibikabeho mu Rwanda twubaka aho muzi ko nababwiye hari amateka twanyuzemo muzi kandi mwese n'abandi barayazi aho abantu bapfuye bicwa n'abandi bicwa na politiki mbi yaba yahembereye hano mu gihugu cyacu cyangwa se ibyaturutse hanze aho umuntu yabazwaga guhitamo urupfu ari bupfe ahantu abantu bafite intwaro baba abanyarwanda baba abanyamahanga babaza utayifite udafite intwaro bakabaza umwana bakabaza umukecuru bakabaza umusaza ndetse n'abasore n'inkumi benshi bakababaza icyo bahitamo kugira ngo buri cyo kibice igihugu iyo cyagezaho cyangwa iyo cyagezaho kugira ngo kizongere kubona ibintu nk'ibyo byaba ari ishyano ntabwo izi ngabo z'igihugu z'umwuga ibyo zigishwa ibyo zitozwa amateka yacu ntabwo yatwemerera ko
byazongera kuba mu gihugu cyacu. Nizo nshingano mufite nk'ingabo z'igihugu. Ari mwebwe, ari abo Musanze, ari n'abandi bazaza. Ndetse mugakorana umutima sana wa mukecuru natanzeho urugero ejo bundi abari bamuhagaze hejuru bamubwira guhitamo urupfu ari bupfe cyo yahisemo yarabavumye abaciriye mu maso umukecuru n'intwari icyo gikuriye kubaranga mwebwe n'abandi banyarwanda kubaranga kwanga ubagaraguza agati cyangwa agatoki ukabyanga ukabirwanya urupfu rero abanyarwanda bakwiye guhitamo gupfa no gupfa bahangana nubazana urwo rupfu bose subiramo kenshi ariko ni umuco dukwiriye kugira iyo byageze kuri wa mwuga mukora ntabwo mukora ibyo mwahuguye mwigishijwe gusa mukora n'iby'umutima n'ubwenge bwanyu bibabwira kwanga agasuzuguro kwanga ubugwari kwanga ububwa apfira ukuri apfira agaciro ubuzima bwawe ukwiriye kuba ubuha ukuzanye ibyo ndetse kenshi akicuza icyatumye abikora nizo ngabo z'igihugu cy'u Rwanda nicyo mwebwe muri izi ngabo n'abandi mukomokamo bakwiriye ko bafite uwo mutima rwose iyo navuga nkwiye gusubiramo ubazanaho intambara akabyicuza nagira ngo rero mbifurize ubuzima bwiza muzakomeze kugira discipline iranga ingabo zacu ingabo z'igihugu RDF ku
kuko iyo discipline ugwitangiye n'ubushobozi ntabwo ari mwe biranga gusa nk'abantu urumwe ku giti cye biranga n'igihugu byibuka ko akazi kose uriho haba hano mu gihugu haba hanze haba aho ingabo z'igihugu RDF ziri zikorera mu miryango mpuzamahanga gutanga umutekano n'ahandi ibyo byose bije bibagaragaraho nkuko bisanzwe mbifuje rero ishya n'ihirwe muzagira akazi keza muzagire n'ubuzima bwiza murakoze cyane kunyumva